Ni Rwanda umunsi byakomeye kabisa. Byakomeye. Ready to start. Ready to start. Turagenda ute, mwana wa mama? Inzara ni ukuri, inzara imeze nabi. And then Marcus. Nyamuneka, nyamuneka, ibintu byanze gusa n'akaduka nzi ko kapfuye. Mana yanjye, gusa ndumva iki, Mana ya Bluetooth mode. Iki? FM mode. Palestina. Icyo wambeshye ngo wawumvise ukuramo ari numva. Oya, nyinazi rwose y'u Rwanda. Bikakujyana bikanakugarura. Ubwo rero sinzi wenda izindi gahunda baba barafashe ku bijyanye n'ingendo zabo n'icyo bagomba gukora kugira ngo urugendo ruzagende neza cyane kandi bazajye gushyigikira ekipe yabo muri rusange. Kanya namubonaga muri stade arimo atembera koko nka animateri w'abafana mukuru, ameze neza cyane, bamwita Cangirangi. Meze nabi ni ukuri. Ameze neza cyane, umutoza yashyizeho ingamba, nabo iyi match barayishaka cyane. Match barayishaka byo ku rwego rwo hejuru. Yes, nibyo ngibyo. Ubwo rero shampiyona y'u Rwanda n'ubundi yakomezaga mu kanya gato. Hari match zimaze kuba, hari match imwe imaze Match kuba imwe. irangira. Ekipi ya Rutsiro yari iri kumwe n'abavandimwe mu gihugu cya Sudani. Rutsiro nyuma yo guhagarika Konka kandi hari izuba, turagenda munonga ahubwo kuba turamenya ciri kukurutaho. Nagira ngo nci ngo mbagambire ngo icarugaho no kutandika kureba ibyinshi biri aho. Ndi kuvuga ukuntu butangiye kureba ibyinshi biri aho ngaho. Nyine byinshi bikubiye aho ngaho ni byinshi cyane. Music by. Ni uko mbona kandi nyine ntakwabereka. Rutsiro ni ekipe ubona ko iri ahabi, ni imwe mu makipe ashobora no kuzamanuka uyu Rutsiro mwaka. ni imwe mu makipe yoroshye. Uyu mwaka ni Rutsiro ni imwe Rutsiro ni imwe mu makipe ni imwe mu makipe yoroshye cyane pe, ni imwe mu Rutsiro, Rutsiro, kipe y'Urutsiro. Ryamira n'ubundi mu myanya ya nyuma, noneho isimanuka ukajya ku mwanya wa 17. Ku mwanya wa 17 Rutsiro uyu izasubirayo. mwaka. Nibadashaka umutoza w'umucunguzi se baramukura yego. Rutsiro Igitego umutoza cyatsinzwe na w'umucunguzi kwe. Ibrahim Badajide, Ibrahim Babajide ku munota wa 53 w'umukino w'igice cya kabiri. Rero niwe wazaga kuba aterekamo igitego cya El Melek, ibasha kubona amanota 3 yasanze andi manota 3 yari ifite, kuko yari yaratsinze kipe ya Gasogi United. Ubwo igize amanota 6 mu mikino 4. Hariya Emerike yakubise Gasogi. Yakubise Kiyovu, yakubise Kiyovu. Nangiza ni Gasogi. Ni Kiyovu yatsinze, itsindwa na Bugesera. Iraza indi kipe yayitsinze ni iyihe? Ni AS Kigali? Ni iyihe? Yakubiswe n'ikipe ya Gorira. Na Bugesera, ni Gorira na Bugesera. Nyuma ko rero irimo kugenda yicuma yegera imbere cyane. Gake gake. Iyo kipe Gasogi United mu kanya gato saa 12, amagambo menshi arimo n'ay'icyarabu, ubutumwa yatanze Kenisi najya. Aha, murakoze cyane. So nk'uko tubibona, mu kanya gato tugiye kuzakurikirana ibintu bijyanye n'ibiganiro kuri iyi YouTube yacu yitwa Neza TV Show, kandi tugiye kuza turanasura buri uko bikwiye, kandi muza murabibona buri gihe ku gihe. Ndakubita muno cyane wakora subscribe, maze ukore subscribe kuri YouTube channel, maze iyi video niba ikuryohereye uyohereze kuri mugenzi wawe nawe bimenye bitazamucika, dore ko tugiye gutangira gukora show. Maze rero ukamubwire ko ibintu byose tugiye gukomeza tubikurikirana mu ntange, ibintu bikajya mu buryo. Ha ha, njyewe nakubwira nifana ya Kiyovu mukanseka. Wampaye amakuru ko ifite abakinnyi bagera muri 12, 12 bari mu ikipe y'igihugu ya Sudani mu mikino ya Arabs Cup. 12 ni abakinnyi benshi. So. Byarangiye tube tubishyize hasi, banze mbabwire. Urebye ni ukuri kw'Imana, njye ndi kugira ngo ubwire ko channel igiye kuzira irashyira ibintu byinshi bikomeye cyane. Ni ukuri bikomeye cyane, wowe muranyarukira uriye byinshi, ni ukuri uriye byinshi byacu. Mbona turakora subscribe, ihute kuri subscribe nyine, ukomeze kuba mu ntanga biryohe cyane. Biryohe cyane, ntabyo uzi. Music by Wenda kukubwiriza usike utaribwirize ko wowe wabikurikiranye, namaze nkubwirize se. Marcus. Ntacyo naturana nawe cyane, nawe urabizi. Wowe ukurikirane rwose ibintu muri icyo gihe, muri ugu mwaka ugu ngugu nubwo ugiye kuza uratangira, umva tuzahita bikurikirana weho kuri kimwe ku kindi, wewe ibintu weho cyo gusa no gukora subscribe, noneho ibintu byose bikijana, bikijana, ukuri kw'Imana, uzanabaza ntanakubeshya, ni nk'umunyamungu. Sinakubeshya ngo bimarire iki, ndabizi, ni nk'umunyamungu uzabaza. Nakubwira ngo ndi kwitangira kwinjira amakuru kanseka. Hanze kuri uriya mukino. Ni abifuza guherekeza Musanze FC, ubu tuvugana coaster zirahari. Uwifuza guherekeza Musanze wese yasabwa ni 3000 gusa, 3000 byo kwishyura. Bingahe ndayirwara? Zabatwara zikabagezayo, zikongera zikabagarura, tugatahana intsinzi. Imodoka z'ubuntu zirahari zizajyana abakinnyi. 10. Imodoka z'ubuntu. Wowe yavuze si ibintu bibahora. Ubushize. Kubwiye nta muzungu ubeshya. Coaster 10 zirahari, umufana asabwa 3000. Byo kuzinjiza kuri stade gusa. Byo kwinjiza kuri stade gusa. Cyane cyane. Bazi ko nzakurahiza muntu w'ikene nangize n'itike y'ubusa, none natenga n'amafaranga nta n'ikicumi mfite n'umenye ntabwo, none ngo nzatenga 3000 nzibikureye nzi kuriya mwana wa mama wanyiguriza mwe wanyiguriza. Baragera sangahe rero? Bagomba kuhagera saa 5, saa 5 bagomba kuba bagiye kugera muri stade Ubworoherane. Z'uyu munsi. Abifuza guherekeza Musanze FC. Musanze FC iri mu majyaruguru. Abakunzi ba Musanze FC, abakunzi ba Musanze FC bari hirya no hino, n'abandi bifuza kwenjorera, n'abandi bashaka ni ugutembera, ni muri weekend. Canga irangi. Cya weekend. Canga irangi, uramutse uvuze gutyo akiyiziramwo abariyo wa muntu. Asize n'amabariye, ntacyo tubarire. Musanze turaziranye n'abafana, abo bafana bari. Murakoze cyane, kandi Imana ukomeze bampere umugisha, Imana iburinde. Rwose iyi ni YouTube channel yacu yitwa Ni Neza TV Show, kandi kubabwira yuko ibintu bigiye kuza birakurikirana, birajyaho birakubita mu nange, ibintu byose ni mu nange. Tukababwira rero icyo usaba ni ukora subscribe, ukomeza kubana kuri YouTube channel ahantu ngewe twari kumwe ni Regisoge, ku muntu muzi nka Rodrigue, abamuzi mu gukina comedy, turakina comedy bashira aho ngaho bakabira, benshi barabizi. Ubwo amazina nyakuri ni Regis, kusubira ni Regis, ubwo nawe kubyumva, ubwo agiye comedy ni Rodrigue, kubyumva nawe, ubwo ndakeka nta kindi gisigaye cyo kumbaza. Ibyo mukeneye kumbaza mubyandika aho ngaho muri comment, ndaza mbasubize. Murakoze cyane, ciao ciao, ndabakunda.